cyane n'ingero yanditse eh mane kuva cyaho soma ku mana ndabyandika nyine byo kwa turi ikipe ko twese dufitanye amahindi cyangwa cyakana zazije amahoga ngo karibone tujye mu nzu bona winjireze bona abaje arazize yabona nabaye bibiri kuzamuka bizuze ko bibinemerewe bishyiramo c'est comme ça ils sont venus nous avons dit France mais j'habite quoi c'est comment ils sont France c'est comment how ils viennent zoté c'est comment ils le comprennent de quoi là mais t'as déjà écouté chaque jour un badaï dans ta jambe quand tu me vides non tu m'as dit que comment les tiennent de beaucoup de mauvaises quand on a quand on a dit ma cousine a tiré on connaît trois ans de connu les gens de trois ans de bêtises tu vois tu m'as dit alors qu'on a eu une story on a connu la vidéo sur les réseaux sociaux Ako alavano ya sabi huuzangu na gatu kiku kumana tegura ya kujirangu Mwurumba yonde yo isi tuwa mwune sinu yeyeno itafuko huru mwine Yovuga asko isi vivana mkura yukuri adiosa mwiki mwavuza wabaza kufuguza kando ufite proofs zao Mwurumba yonde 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 Ya na wana ajya mu gatwe iko Junior Getty kimizimire funuka umuzi muri Silver ariko numujyana mu Krisizi umva ibyo avuze kubijyanye n'indirimbo Sekoma twabazaga ibijyanye n'indirimbo tubwiye cyo bisobanura nyine ni Sekoma nyine ajyavuze ngo ni Koma bati Sekoma ndego ni jamu gifaransa ngo nkuko aba umuntu ngo Koma sobe ariko ubundi ntibikwaye cyangwa mambo Junior Nisawa kabisobanuye naje kumva zimo vice mo Kayumba Zarina ndunga bitumenye mu shusho y'indirimbo nk'izi nzizi hari n'ababihuje na wa mukobwa Pascaline ariko nyumva naho bihuriye nuko nyine aka kasinga n'icyo cya Chris izi n'usanzwe nyine uko cyo kwakoresha mu ndi mukobwa bavuga ko umukobwa bakoresheje mu ndirimbo cyangwa se akoreshejwe mu ndirimbo z'abandi bigwe kwa mukoresha mu ndirimbo zawo bande davuga junior yen ahubwo bari bamanamaze igihe afite move yo kudakoresha indi abakobwa nka video victime mu ndirimbo zawo ngambara na mukobwa urimo sinzi niba bagiye guhindura umuvuno niba wabyutse kumwaza ariko ubundi turi kumwe ubwo aravuga ati na mukobwa twakoresha undi muntu yakoresheje yaba ari umuvuno mwiza usibye kuna none mu buryo bwo gucuruza nta kigenda kuko nabonye ataractinze nk'u video vixen yactinze nzabizi byo binayemenye nta byazi kandi papa siyo ku mukobwa ajya mu ndiri muri kwa actinga so kuba arimo gusa umva ko n'abamushyiramo bagira ngo nyine bakurure igikundira afite rero nka Shadi bara mushyira mu ndirimbo kugira ndirimbo nayo ina boosting cyane cyangwa se Kadete bakamushyiramo kugira n'uwo muntu nagira umuntu nakore mu Kadete bagira amasuko yo kuyireba bitewe n'igikundira uwo muntu afitiwe n'iki byose nayo posting nawe ubwiza nawe ubwiza yayi posting ariko akaba yari mangaba kwiposta papa siya video vixen no kugira ngo yacting mu ndirimbo ayiryoshye indirimbo abe ari umuntu uri attractive kugira ngo abantu bazari video bazagira icyo bakurura bari bafite umuvuno wo gukora ama video nta mu video vixen kuri bana edeni nana indirimbo ni ibintu bari bari hahe nta nubwo byagatwa cyane mitangazamakuru ntaga abantu bakunda kureba video ngo babyiteho usanga umuntu yavuze bikarangira ntago tugira umuntu we badetail akantu kandi ari kubonda indirimbo bakoraga nta mukobwa wazatinya bubwo baratinya baba kafite ababyinnyi indirimbo nk'imbyiri zeruka iyo umuwajije bakubwira ko abakobwa ku maseti badakunda gushoboka bakunda kusinda bakaba ntibabashe kwa actinga kandi koko byarabaye indirimbo iheruka ndanaze zabaye kuri indirimbo iheruka yitwa jugumira abakobwa bari kuri seti byarangiye badakoze kandi bari bahari ariko ziba settings zari zigoranye zari anje jugumira mwe nurujye ndimo ndaguha zari zigora yarabwo umukobwa ari kuzishobora nta seti gora nibaho niba umukobwa yaragoye niba umukobwa yurira igikwa akajya kubaka ubwo kwa kitinga nibyo bintu bigoye cyane bizirwa n'ibikoresho afite okay
Sekali chimuri jaka. Kuri ya video jewe kwa ya njewa detaiz indirimbo aka nukukandi. Yeah. Indirimbo wana kifte video itari tondo kwenye ni nakara collection hari kukuru njine wewe huku isagonda huku mwatuwa mbena masagonda ichumi abantu bayirebe ahantu kisi izi asa huseka wakulisha kara itajia njina na mudyo guseka hara makara kubantu bazi ni mjaka collection changa se filosofia ya mawara akoreshwa mu bijyanye n'ibyishimo umunezero positive energy ni yellow yellow color niyo igaragaza uwo mukara changa se umudu yo kuba umuntu yishimye bakoresheje umutuku hari nande hari ni kuvuga ngo aba video abakarakushinye mu Rwanda bakabaye bitondera amabara niba ari umuntu urakaye ukagaragaza ikarajyanye na mudu yo kurakaye nyine n'umwijima cyangwa ivuki n'ibyo nyine none niba ari umuntu cyangwa niba ari urukundo hari pink harimo aramara y'urukundo arahari niba ari buburiya ku bantu bari ndirimbo zo hanze kuba aba video director baba barabyize mu mashuri ahambaye cyane bazi kujyanisha buri scene na buri kantu iyo umuntu asetse mu ndirimbo gashyiramo ukara yerekana akababaro umuntu yeyo ndirimbo hanze utazi ikinyarwanda ubu muvanza itajya ndirimbo ya gahinda ariko niba ari ndirimbo yo gutereta arimo agama y'imitoma aho baseka bakwitana undabo bahantu tuntu ugakoresha makara ajyanye na mudu yo kwishima umuntu urirebe indirimbo ari ukureba gusa ataza amagambo ahita amenya indirimbo ikivuga umuntu uzi filosofia y'amabara ariko ubona indirimbo nziza nubwo ugiye wakitingi zayo narazigaye ariko urumva nyine ntabwo muzitari kugorana bitewe n'ibibazo bamaze guhura nabyo urumva Junior akubwira ko bajya gukora indirimbo ubundi wari wizeye ko ngo izahita isohoka nyuma yo gukura zira kara collection of bavuye kuzikoresha kwa Christopher bumvaga ko nyine izahita isohoka itari gutinda ariko nyaza kuzamo ngo icyo kibazo cyo kwibwa ibyo bikoresho n'ibyo bamaze kugira bumva bongiye gutangira bundi buke subira ngo uko nyine bahita bihutisha ikorwa bya ikorwa rya rero vino akoze bwa mbere n'ibyo akoze bwa nyuma ariko kuri pressure biragoye ko byaza bime hatarimo akantu kagakosa ntabwo kabura ikindi ni acting yayo irasanzwe bari gufata ababyinnyi bari muri iyo ndirimbo bababyinishije mu gace ka nyuma ukibaza ngo mu ndirimbo ni ukureba ubundi video ni ukureba noneho audio ni ukumva kuri za audio mark na za bumpri na za Spotify ho ni ukumva indirimbo urayumva ntabwo uyireba ariko indirimbo iyo ugiye kureba amashusho ugomba kureba amashusho atuma utavaho reba jugumira ukuntu ikoze neza byinshi bya bintu bikurangaza ibintu bituma nawe ubwawe wireba ntihutisha ahubwo ugasubiza inyuma nirangira acting yayo ari ibintu bitatu bagomba gukosora kuri proje za nyuma ya campaign nyuma y'amatora kuko bafite proje nyinshi cyane bagomba gukosora proje akabari na business na video ya acting niba kwisizi ariko uririmba indirimbo hari n'umukobwa ugomba kuba yakitinga ntagaragare nk'umukobwa wikwifotoza bisanzwe kuko uriya sumu modo photoshoot mode cyangwa se social right mode ntago ari umukobwa uberwa n'amafoto ariko ntago bimenyereye biriya bintu nawe urumva cyo ni kimwe ntago ari umukobwa ubona ko kuri social media nyine amafoto ye abikora cyane kuryo kunyuramo gusa bihagije yagomba kwakitinga nyine akakitinga bien bakamukoresha kitse niba yarabigiyemo ku muntu bataramwishyuye ari ubuntu umuntu w'ubuntu biragoye cyane kumukoresha ariko umuntu wamwishyuye agomba kwakitinga ntago byaba ari ubuntu ntago ibyo Junior yabikora uzamaze ntabwo Junior yabikoresha ikindi bagomba gukoresha Titi Boni yabyinnye mu gace gato cyane bari kumukoresha nyine akabyina indirimbo ikabira irimo acting nyinshi cyane nicyo ngiye nabonye kuri andirimbo ok yitwa Sekoma n'indirimbo imaze kurebwa n'ibihumbi 196 mu minsi ibiri cyane n'ingero yanditse eee mani kuva cyangwa se no kubunana ndabyanditse nyine byo rero twaba tubiye cyita ko twese dufite itanga amayinite kuko rero cyakana zazi ijana ngo karibu ntitujye mu nzu mbona winjirezwa ubona ko zarazizi eee ni abari bibiri kuzamuka bivuze ko ari bimwe bishyiramo se koma se bisobanura iki ni ijambo ry'igifaransa ni fabrique wawe se koma nyine muri france se koma hawe ubugenzi ute se koma nyine kuko mbikora itegetse gukoresha Kayumba Daira cyaje gute muri video tugomba dushaka nta bitewe n'indi mu kuntu imeze kubona ko ntabwo kubyina cyane nkuko nyine twanze ko nyine wenda twakwemerera cyane ikintu batumenyereye ariko ubundi yari bone na story nyuma ko nyine video yasinye yose ni inkuru idashingiye mu kubyina idashingiye n'umuntu wivunagura cyane ko rero tugiye tugira ikindi kintu bita umwihariko wacu dushimiye muri video udafite indi video n'imwe tuzi mubonamo nushaka ko nawe verifiye nta video yindi n'imwe umuntu aba yakagiye mujya muri video zacu uba zigiyemo ngo biba byararangiye niyo ya mbere niyo mpamvu nyine abantu benshi byabatunguye
hanyuma indirimbo ya mashusho yasohotse nyuma y'icyumweru kimwe muhuye n'ikibazo cyo kwibwa bimwe mu bikoresho bimwe mwagiye gukoresha video kwa Christi kwa Christopher byageze biraboneka n'ubwo ndi batari mu bibi barimo kubishakisha umva ngo ndi ndirimbo ni Imana yakoze ibyayo kuko projet yayo twakorera gose bari twa ya kara bora nyine batangira projet zero gukora kara gusa anikara na ngo kuko nzo yafite mu dikati nzo ku mashini yasutse home ya desktop none nabaye twaye ya exportinze irimo ibintu byose kuko bakoresha imashini ebyiri nicyo twakoze twahaye ntuza akanya ngo akore ya karengeye itangira zero na izi nyungu yakora amafaino kati iwe nyine ku ndirimbo nyirizina ubundi umunsi yibagira nijoro twari tuzi ko tutabika dukora premiering mu gitondo baba baratwemeje ariko hari abantu bahise babihuza ngo na gatwiko ngo mwarategurira kugira ngo urumva ubundi isi tubamo n'isi nyine y'ibintu bitavugwaho rumwe ibyo uvuga siko isi bibona nkuko urabibwa kuri radiyo usanga ikintu bavuze baba baza kuvuguza kandi ufite proofs zawe rero ntabwo abantu bose bajya kujya kuvuga ngo ibi ni ibi ntabwo si ikintu kimwe ngo twavuganye n'umuvugizi wari batubwira ikintu iki n'iki bajya bacyubaha niba ntabwo banditse yajya mu gatwiko